Yego, ibiganiro byacu murabizi yuko abantu benshi cyane baratwandikira ku mbuga nkoranyambaga ngo tubagezeho ibiganiro byinshi bitandukanye. Uko mubibona, murabona uyu mugore yitwa Eva, murabona uyu mugabo yitwa Adamu, aho bari muri Edeni. Murabizi yuko Edeni imanuka iva mu ijuru. Reka rero dukomeze tubagezeho ikiganiro cyacu. Ni ukuvuga ngo murabona aba bagabo uko bibona biziritse n'ibyatsi, n'ibyatsi nibyo bambaye. Ariko murabizi yuko kera ntago babashaga kwambara imyenda, ni ukuvuga ngo bambaye imyenda kubw'icyaha. Iyi myenda twambaye ni ingaruka y'icyaha. Ni ukuvuga ngo uyu Adamu na Eva baje gukora icyaha cyo kurya ku itunda ryabuzanyijwe. Ni ukuvuga ngo Satani yarabashutse, ya nzoka ariyo Satani. Ni ukuvuga ngo iyi nzoka yabashutse mu ishyamba. Hano muri Edeni habagaho inyamaswa y'inyaburanga ifite ubwiza, yagendaga ihagaze. Ni ukuvuga ngo inzoka n'ubundi yari iteye nk'umuntu, yari inyamaswa nziza iteye nk'umuntu, yagendaga ihagaze. Imana irayivuma ngo uhereye none ujye ugenda ukururuka urw'umukungugu. Uwari umuntu agenda akururuka, uwari umuntu atangira gukururuka, atangira kuzajya urw'umukungugu. Ni ukuvuga ngo impamvu Imana yavumye inzoka ngo ijye igenda ikururuka iry'umukunguku, ni uko inzoka yakoze icyaha igashuka Eva. Inzoka yabwiye Eva, iramubwira uti harya Imana yaragushutse ngo nujya kuri kino giti uzamenya ikibi n'icyiza? Nuko rero Satani ashuka Eva, Eva ajya kuri rwa rubuto Imana yamubujije. Ni ukuvuga ngo uru rubuto Imana yabujije Eva, Eva karuyigaho. Ibitabo byinshi by'abanyabwenge by'abafilozofe biravuga biti uru rubuto Imana yabujije Adamu na Eva ngo nibarugeho ni imibonano mpuzabitsina. Ni ngo Satani yasambanye na Eva babyara gahini, noneho Adamu asambana na Eva babyara Abeli. Ni ukuvuga ngo ukuntu bisobanuye ngo iki giti kiri, iri tunda riri hagati y'ibiti bibiri, baba bavuga imibonano mpuzabitsina. Ni nayo mpamvu Imana yabwiye Adamu na Eva ikamubwira iti muraramuka muriye kuri kiriya giti no gupfa muzapfa. Ni nayo mpamvu Imana yabwiraga Adamu na Eva ikabwira uti ibiti byose byo muri iyi Edeni, ibiti byose byo muri iyi paradizo mwemerewe kubiryaho, ariko kiriya giti ikiri hagati ririya tunda riri hagati y'ibiti bibiri yugo ntago mwemerewe kubiryaho, ntago mwemerewe kurya kuri ririya tunda riri hagati y'ibiti bibiri. Imana ibwira Adamu na Eva, iramubwira iti ibiti byose biri hano muri paradizo mwemerewe kubiryaho, ariko kiriya giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi nimwemerewe kukiryaho. Nuko Satani rero bwa bushukanyi bwe araza abwira Eva, yanze kubimubwira ari kumwe n'umugabo. Imana yarembuje Eva, iramurembuza Eva nawe araza. Ni ukuvuga ngo Adamu na Eva bari basinziriye. Nuko Eva arakanguka, agikanguka Satani aramuhamagara aramurembuza aramushuka, ajyana kwihererana Eva. Aramubwira ati hajya Eva, Imana yarakubwiye ngo nujya kuri iki giti uzamenya icyiza n'ikibi, ngaho kiryeho wumve ukuntu kiryoshye, maze nurangiza ugende uhe n'umugabo wawe nawe aryeho yumve ukuntu biryoshye. Nuko ngo Eva asambana na Satani, amajije gusambana na Satani yumva biraryoshye, aragenda abwira Adamu nawe barasambana. Ako kanya bamenye ikibi n'icyiza, Imana irazira bavuma. Ni ukuvuga ngo ibyo bitabo ibi mbabwira ntago biri muri Bibiliya, biri mu bitabo by'abafilozofe, mu bitabo by'abanyabwenge, n'ibindi bitabo banditse bitari Bibiliya, bisobanura hano muri Edeni nyine, hano muri paradizo uburyo byagenzemo. Ngo Satani yashutse
Eva barasambana, bamajije gusambana ngo nuko Satani abwira Eva, aramubwira ati dore tumajije gusambana, urabyumvishije urumvishije ukuntu biryoshye, genda ubwire n'umugabo wa Adamu nawe musambane, nawe arumva biryoshye, mujye muhora musambana. Nuko Eva amajije gusambana na Satani, Eva aragenda asambana. Eva yasambanye na Satani babyara gahini. Urabyumva neza, Eva yasambanye na Satani babyara gahini. Noneho Eva aragenda asambana na Adamu babyara beri. Eva yasambanye na Adamu babyara beri. Ni ukuvuga ngo ukuntu byagenze, ukuntu bikurikirana nyine, nk'uko amateka y'ibindi bitabo agenda bisobanura, Satani inzoka yarushaga izindi nyamaswa zose mu ishyamba. Inzoka yari ifite uburanga, yari ifite ubwiza. Nuko ngo inzoka ikimara gukora icyo cyaha cyo gushuka Adamu na Eva, inzoka Imana yarayivumye, irayibwira iti uhereye none uzajya ugenda ukuruza inda kandi uzajya utungwa n'umukungugu. Nuko Imana ivuma inzoka, inzoka ubu ngubu igenda ikuruza inda itunzwe n'umukungugu. Imana imajije kuvuma inzoka, Imana ivuma na Adamu, ibwira Adamu na Eva ngo uhereye none muzajya mujya ibyo kurya mwirushya kuya, ubutaka bugiye kubarurira, ubutaka bugiye kumeraho ibitovu, muzajya mujya uko mwirushye akuya. Ati kandi shyize urwango hagati y'abana bawe n'ab'inzoka, ngo kandi inzoka nimuzajya mubona muyibona mujye muyimena gatwe, ngo kandi nayo nibaca urwaho ijye ibarya agatsitsino. Urumva abana ba Adamu na Eva ni nayo mpamvu gahini yanze aberi, kuko badaturuka kuri sumwe, nuko gahini yica aberi. Kubera ko Imana yari yaravuze ngo urubyaro rwawe ruzazirane n'urubyaro rw'inzoka. Ni ukuvuga ngo Imana yabwiye Adamu na Eva ngo inzoka nimuzajya muyica urwaho mujye muyimena gatwe. Ni nayo mpamvu gahini yakubise umuhini Eva amumena gatwe. Murabyumva ukuntu abahanga b'abafilozofe b'abanyabwenge bagiye babisobanura, bagiye bandika ibitabo bikomeye cyane, bagiye babisobanura icyanditswe ku cyanditswe. Ni ukuvuga ngo baje kwicana gahini yicabere. Ariko wibuke ko Imana yagiye ivuma buri muntu wese. Imana yavumye umugabo Adamu, kubera ko Adamu yaravugaga ati ni Eva washutse, Eva nawe akavuga ati ni inzoka yanshutse. Adamu akavuga ati ni Eva washutse, inzoka nayo ati ni inzoka yashutse. Nuko Imana ibavuma bose. Imana ivuma Eva, iramubwira uti wowe uzajya ubyara bikubabaje, uzajya ubyara bikuruhije, ngo kandi kwifuza kwawe wowe Eva uzajya wifuza ku mugabo, ngo kandi uzajya ubyara bikuruhije, nibyo kurya byawe bizajya bikugora, uzajya ubibona warushye. Imana ibwira Adamu, iramubwira iti uzajya ujya uyiga wirushya kuya, kandi ubutaka burakururiye, uhereye none aha ngaho ugiye kuzajya uvunika ubona ibyo kurya wavunitse. Reka dukomeze rero tubabwire uko bimeze, amateka n'ubusobanuro. Murabizi ko gahini yishabere, ariko ibindi bitabo bivuga yuko gahini aturuka kuri Satani. Gahini aturuka kuri Satani, Aberi aturuka kuri Adamu na Eva, noneho gahini agaturuka kuri Eva na Satani. Okay, noneho ibindi bitabo by'abafilozofe bivuga yuko uko byagiye bigenda rero, inzoka bamajije kuyivuma hazaho urwango ku nzoka no ku kiremwa muntu. Urumva noneho Imana ibwira inzoka
irayibwira uti wowe wa nzoka we uhereye nonaha. Inzoka yagendaga ihagaze ari ifite isura nziza imeze nk'umuntu mbese ari inyaburanga. Imana ibwira inzoka ati wowe uhereye nonaha kubw'icyaha wakoze gikomeye uzajya ugenda ukururuka kandi noneho uzajya utungwa n'umukungugu. Kandi Adamu na Eva nibaguca urwaho bazajya bakomena gatwe. Kandi nawe wanzoka we nawe nubaca urwaho ujye ubaruma gatsitsino. Okay, noneho ukuntu bimeze ibi byanditswe abafilozofe bakomeza kubivugaho bavuga urubyaro rw'inzoka bavuga n'urubyaro rwa Adamu. Ni nayo mpamvu Yesu avuga ngo mwabana b'inciramwe. Kuko nyine hari abana b'incira ba gahini barahari baturuka kuri se wabo ari we Satani. Mwabana b'inciramwe ni ijambo Yesu yakundaga gukoresha cyane. Na Pawulo yarabivuze ati mwabana b'inciramwe. Na Yohana Umubatiza yarabivuze. Yohana Umubatiza yaravuze ati mwabana b'inciramwe, ninde wababuriye ngo muhungu mujinyu uzatera? Ni ukuvuga ngo incira, abana b'incira ni abana baturuka kwa Satani, ni abana baturuka kwa rushoferi, ni abana bakunda ibibi, ni abana bo kwa rushoferi banga amahoro. Ni ukuvuga ngo icyaha Adamu na Eva na Satani, ubwo ni abantu batatu, Adamu na Eva na Satani bakoze icyaha, ubutaka bugira ingaruka zikomeye, n'isi nayo igira ingaruka zikomeye, n'inyamaswa bizigiraho kuko n'inyamaswa zahise zibivume nazo. Ubundi inyamaswa ntago zicwaga, buriya kwicwa kw'inyamaswa ni umuvumo uturuka kuri Adamu na Eva. Intare ntago zayiganaga, ntago kuryana kw'intare n'inyamaswa ni umuvumo uturuka kwa Adamu na Eva. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byo ku isi byagize ingaruka ku bw'icyaha cya Adamu na Eva.